Mabujana I love you too. Ariko sha aya batumugani ngo umugabo utiraririye arongora inkumi. Ariko sha rero mabujana nduzyo mabujana ndujye ubona atari sawa. Shaka wenyisekereza. Sha ariko nzokureba nkanjye na Yaka turi mu rugo twifite urugo rwacu abana bari gukina twimereye gutya. Ari madame ya ikitazahura bajya nirambika ahantu shanze. Ikitazahura ni ibi ariko se kugenda batugirira ishyariya. Nzovu tugirira ishyari. Nzovu na ayamurega se ko batasezeranye. Narabiyamye toka. Ajya uzayikubita kwiwe nawe yihombe. Nese bamumugara ikindi muri interview. Oya bureze gato. Vestin mwamubonye ko yatangiye kumanura vuba ha rero arakubita amagorusha. Gusa agafashe ntugere kuri kantuzi ka string hafi. Mwabonye ko mbere babaga bameze uko. Noneho mwabonye yuko yareyu yazanye umuderi w'ikanzu gutya gatuza kagaragara kandi burya mu kirokore ni nk'abayisilamu barapfuka. Sinababwiye gahoro gahoro shu ubu noneho mini biyo sinabibabwiye. Buriya nanone aya matorera aratuzirika. Hari utuntu iyo umuntu unanutse iyo asetse hari utuntu tuza ahantu batwita komanyoko. Batwita udukomanyoko cyangwa ngo misundi ya macu. Iki? Musundi wa macu. Nuko ni misundi ya macu. Ni igiswahili. Siko? Mwana nabinge yitwaga Eme twariganaga. Niwe yabimbye yarambwira ko mwana namwemeraga akazutuntu kuko iwabo ni handi kwabo. Noneho yajyaga ambwira utuntu nkemera. Ni nawe ambwiye ibyo byawe nuza ya macu. Byani? Bya misundi ya macu.